Reka nongere mbasuhuze mbahe ikaze mwebwe dukomeje kubana mu biganiro byacu bya buri munsi ibiganiro bigaruka ku bworozi bw'ingurube ibiganiro bigaruka ku myororere y'ingurube ubuzima reka mbasuhuze reka mbahe ikaze nshuti mwese mukomeje kubana natwe mu biganiro byacu bya buri gihe ibiganiro bigaruka kandi bikibanda ku bworozi bw'ingurube mu buryo butandukanye bujyanye n'imyororere ndetse n'ibindi bifite aho bihuriye n'ubu bworozi. Reka rero nongere mbahe ikaze ngira ngo mbanyuriremo muri make y'ibyo twavuzeho ubushize niba mubyibuka cyangwa se ababa batarabanye natwe. Ubushize twavuze ku buryo bwo guhitamo icyororo cyiza nka bumwe mu buryo bwo kugira ngo ibyo ukora bikubyarire inyungu ibyo ukora bikubyarire umusaruro ibyo ukora bikubyarire urwunguko kuko ntabwo wasarura utabibye kandi kugira ngo bibe ugomba kubiba imbuto nziza kugira ngo bizere n'umusaruro mwiza ngira ngo ibyo byose turabyemeranwaho ubwo rero twaganiraga ku bijyanye no guhitamo icyororo twabonye impamvu yo guhitamo icyororo cyiza ndetse tubona n'impa nuko dukwiye guhitamo icyororo cyiza uburyo n'inama twakurikiza kugira ngo twizere ko tuzagera ku musaruro mwiza uyu munsi rero nkuko nabibasezeranyije tugiye kureba akamaro kajyanye no tugiye kureba akamaro kajyanye no kubika amakuru kuki dukeneye kubika amakuru niba mwibuka ubushize ubwo nabasezeragaho nababwiye ko ubutaha aricyo kintu tuzareba n'uyu munsi rero n'uyu munsi tukaba tugiye kureba ibijyanye no kubika amakuru ushobora kwibaza uti ko ndi umworozi w'ingurube niyi mpamvu nsabwa kubika amakuru ese akamaro ko kubika amakuru ni akahe icyo bita data records mu rurimi rw'amahanga mu cyongereza bifasha iki umworozi w'ingurube wowe watangiye korora ingurube ukaba utabikora byagufasha iki wowe uteganya kwinjira muri ubu bworozi bw'ingurube ugomba kumenya akamaro kabyo ngibyo rero ibyo tugiye kugarukaho muri kino kiganiro ngibyo ibyo tugiye kugarukaho mu buryo burambuye muri iki kiganiro reka rero mbahe ikaze naho mukanya gato reka mbabwire rero ko mushobora gukurikirana iki kiganiro ku buryo bw'iyakure cyangwa se dukoresheje imbuga za murandasi kuri YouTube ariko mushobora no kutwandikira mukoresheje email yacu kaburafarms@gmail.com cyangwa se mukatwandikira ubutumwa bugufi kuri WhatsApp mukoresheje nimero ikurikira 0788992993057 ubutumwa bwanyu bukatugeraho hanyuma rero dukomeje n'ikiganiro cyacu nk'uko narindi mbabwira ubushize twavuze ku cyororo uburyo wahitamo icyororo cyiza ariko mu gusoza ndababwira ni byiza ko ingurube ugiye kugura ahantu ubuze amateka yayo ubuze amakuru yayo ubuzima uko yabayeho ubwoko bwayo imfizi yayimije iyikomokaho indwara yarwaye uburyo yavuwe ibyo byose rero nta handi hantu wabikura uretse mu gitabo kibika amakuru ku bworozi ibyo byose ntiwabibona umworozi ugiye kuyiguraho atarabitse ayo makuru kubera iki rero ari ngombwa kuri twebwe aborozi kubika amakuru ni ingenzi kubika amakuru ku bworozi bwacu kubera ko mbere yo gutanga amafaranga ugura ibikoresho nka za mudasobwa n'ibindi byose bijyana bibika amakuru wagombye kwibaza iki kibazo murimo kureba kuri screen zanyu kubera iki nkeneye gukusanya amakuru impamvu ya mbere ukeneye gukusanya amakuru ku bworozi irumvikana harimo kongera ireme ry'ibyo ukora kongera ireme ry'ibyo ukora cyangwa se tuvuge nka efficiency mu rurimi rw'icyongereza ese ibyo nkora mu by'ukuri birafatika biratanga umusaruro birerekana ko ndi mu bworozi mburimo cyangwa ndimo ndajandajanda kubika amakuru rero bigufasha kumenya ko ubworozi bwawe bufite ireme indi mpamvu ni ukuzamura urwego rw'urwunguko nta ushora ahatazunguka buriya twese tuzi ko tugiye korora tuzahomba ntitwabijyamo ni byiza rero kugira ngo ukurikire intambwe ku yindi urugendo ku rundi
bw'ubworozi bwawe ni uko ufite aho uhera ufite baseline ukavuga uti nahereye ku ngurube imwe nyorora ameza ya naya igeza ku meza arindwi ifite ibiri binibi ndayibangurira ibyara 18 ibyo byose ukabugenda ufite ahantu byandika byose ugenda byandika ku buryo mu gihe runaka bizaguha ishusho nyakuri y'ubworozi bwawe uko buhagaze impamvu ya gatatu yo kugira ngo tubike amakuru mu bworozi bwacu no gukusanya amakuru azagufasha kumenya ibi bikurikira icya mbere urwego rw'umusaruro productivity cyangwa se production no kuvuga ngo niba utangiranye ingurube 5 zose mu kwambera ukazibangurira nibura uzageza mu mwaka umwe mu kuvuga ngo mu kwa 12 niba zibyaye mu kwa 12 ese uzageza umwaka ufite zingahe mu ifamu yawe ubwo turareba ngese iyo tuzibanguriye zibyara kangahe mu mwaka imwe ibyara bingahe igacutsa bingahe ibyo byose tuzabireba mu bijyanye no kubika makuru n'akamaro ko kubika ano makuru turimo kuvuga ni ingenzi rero kuri wowe mworozi kumenya ko ugomba kubika makuru ajyanye n'imikorere ndetse n'imikurire y'ingurube zawe kugira ngo mu byukuri umenye niba umusaruro ubona ari wo wari witeze niyo mpamvu rero tugomba nanone kwita kubijyanye ni no kumenya urwego rw'imyororokere y'amatungo yacu kumenya urwego rw'imyororokere y'amatungo yawe nicyo nari maze kuvuga mu kanya ugomba kumenya ngo ese mu mezi 12 ingurube 5 nari mfite zampaye urwunguko rungana iki mu rwego rw'umusaruro zabyaye zingana iki niba mu byukuri ufite ingurube imwe ikazamara umwaka itarongera kurinda kabiri nibura itakubyariye kabiri uzamenye ko ushobora kuba urimo gukorera mu gihombo ibishoboka ni ibi ngibi ntigaburirwa neza cyangwa se niyo uyibanguriye itinda kongera gusubirayo ngo yime ibyo ngibyo rero ukaba wabiheraho uvuga uti niki kibura wibaza uti niki kibura kugira ngo nongere umusaruro w'ingurube zanjye kumenya rero urwego rw'imyororokere y'amatungo yawe ni ingenzi niyo mpamvu ugomba kugira ahantu byandika ukavuga uti inyagazi ifite iherena nimero zinizi yabyaye itariki iyi n'iyi ibyara izi n'izi icutse igihe kiniki irinda igihe kiniki ibangurirwa igihe kiniki bityo byose ano makuru n'uwazaza aje kukugurira ukabimwereka tudore uko yagiye yororoka indi mpamvu cyangwa se icyo bidufasha kumenya nanone mu gukusanya no makuru ni ukumenya ibyo wageze mu micungire y'ubworozi bwawe management of your farming impamvu ni iyihe impamvu nuko ariho ubwo tukunze kugwa mu ikosa tukavuga ngo amafaranga arahari ibiryo birahari turagaburira amatungo yacu nta kibazo twebwe dufite ariko mu byukuri ntubashe guhuza ibyo utanga n'ibyo wunguka abakozi wabishyuye amafaranga ngayo ese ikibanza wororeramo uragikodesha niba ugikodesha ugitanga hangaye ese iyo ugiye kugurisha ugurisha umusaruro ungana iki winjiza ngayo hanyuma ukabasha ukareba niba mu byukuri ibyo utanga n'ibyo winjiza bingana kubika ayo makuru rero bizagufasha kumenya mu byukuri guhuza imibare y'ibigenda n'ibyinjira hanyuma umenye niba ukorera muri rwa rwunguko twavuze ikindi nanone nk'uko murimo kubisoma ku maekara yanyu ikindi bidufasha kubika amakuru ni ukumenya ubukungu byakuzaniye nicyo nari maze kuvuga ntawe ushorera guhomba ibyo byo turabyumva kandi turabyemera nk'ahongera ngo ntawe ushorera guhomba impamvu tuvuga ngo ntawe ushorera guhomba ni uko iyo winjiye mu bworozi uba ufite intego nk'uko nigeze kubibabwira niba uzi ko udafite intego ntuzirirwe ujya mu bworozi ubworozi butangirana intego uvuga ngo ndashaka kuva aha ngaha nkagera aha ibyo byose ugomba kuba ubifite iyo ntego ugomba kuyigira hanyuma rero bwa bukungu bikuzanira iterambere uzareba aho bikuvana n'aho bikugeza uvuge uti ibyo ari byo byose ibintu biri mu murongo reka nkomeze ikindi bidufasha ni ikihe bidufasha kumenya ingano y'ibiryo wagabuye n'amafaranga wabitanzeho
akenshi ntabwo tujya dukunda kubarira ibiryo by'amatungo ibyo duha amatungo yacu. Impamvu ni uko rimwe na rimwe twibagirwa ko n'umuturanyi ukugurishije ibitekateke niba bikugurishije 200 itagomba kwandikwa, kandi burya ni amafaranga basohotse mu yandi wageneye ubworozi. Ibyo tugura mu nganda ntitukunda kubibarira cyangwa se da wenda tukabibarira, ariko waba wejeje nk'ibigori ukavuga uti ngiye kwikorera imvange y'ibiryo ukagutabiha agaciro ngo uvuge ngo igihe natangiraga kuvanga kwivangira ibiryo ibigori icyo giye ku isoko byari bihagaza yanaye. Urumva rero iyo umaze kumenya ingano y'ibiryo wagabuye no kuvuga mu biro ndetse n'amafaranga byaguhagaze, ibyo biguha n'ubundi yashusho yo kumenya ngo ndi mu bworozi cyangwa se mburimo njegajega cyangwa se ndimo ndakina. Kandi burya ntugakine n'amafaranga, ntugakinire mu mafaranga, icyo yashoyeho abagomba kugaruka. Ikindi bigufasha kubika amakuru ni ukumenya imikurire y'amatungo. Kumenya imikurire y'amatungo mutigute. Ubundi umworozi yagombye guhora apima amatungo ye mu gihe gihoraho. Reka mbahe urugero rw'uburyo mwabikora. Mu gihe ingurube yawe uyibanguriye ugomba gukurikirana amakuru yayo, ikibyara ugomba gupima bwa bwana bukivuka. Bukivuka ugomba kubupima. Kandi ukagenda ubuhe ikimenyetso ku buryo uvuga ngo 18 zivutse kano kanya buri imwe nibura ifite ikiro kimwe. Ibyo rero bigufasha iki? Bigufasha nyuma y'ukwezi kuzongera ukazipima ukareba niba zariyongereye, niba zaravukanye ikiro kimwe, nyuma y'ukwezi ugasanga zifite ibiro 5, nta kabuza imikurire izaba irimo kugenda imera neza, kuko niba mu minsi 30 zigize ibiro 5 haba hari icyizere ko mu minsi 60 ariyo y'amezi 2 zishobora kuzaba ziri mu biro 12-13. Iyo ni average, ni impuzandengo y'ibi. Akenshi iyo zicuka zagombye kuba zifite ibiro nibura 10 hagati ya 10 na 12 no kuzamura birabaye bishoboka. Kandi mu bihugu bitandukanye byateye imbere ibingibi bikunze kuba bikunze gushoboka. Ubwo rero gupima ni inama njyewe ngira abagenzi banjye b'aborozi, waba uburimo waba utarabujyamo uteganya kubujyamo, ugomba kumenya ko nk'uko twese badupimaga tukiri abana ukaba ufite ifishi yawe, buri ngurube bigomba kugira ifishi yayo ijyanye n'imikurire, kandi ukagira igihe gihoraho cyo gupima ukamenya uko ikura. Uti kubera iki se ngomba kubipima? Ifishi y'imikurire igufasha kumenya ibintu bibiri. Igufasha kumenya niba mu by'ukuri ugabura neza. Hari ukugabura neza, kugabura neza uko bikwiye. Reka mbivuge mu buryo bubiri. Hari ukugabura quantité cyangwa se ubwinshi bukenewe ukurikije ibiro bukenewe ku ngurube ibyirya ku munsi. Ariko nanone imirire ishingiye ku ndyo yuzuye irimo intungamubiri zikenewe kugira ngo ingurube ibone ibyo isaba umubiri wayo kugira ngo ukore neza. Bigufasha rero kumenya niba ibiryo ugabura mu by'ukuri ari igaburo ryuzuye mu buryo bwa vitamine n'intungamubiri n'inyubakamubiri n'ibitera ngufu. Bikanagufasha kumenya niba mu by'ukuri ugaburira ingano ya nyayo. Iyo rero bigenze gutya, ushaka niba ubonye zidakura ushaka ikibazo kiri ukagerageza kugishakira umuti. Niko kamaro rero ko gupima nibura buri kwezi. Jyewe izanjye nzipima buri kwezi kugira ngo ndebe imikurire, kandi mfite database iti yerekana niba kizemo ibiro runaka, hari limit ihari, niba zitarakuze kugeza nibura ku biro 9 ubwo ngubwo ihita inyereka ikavuga iti iyo system ikavuga iti ibi bintu izi ngurube ntizikura neza, ongera ibiryo cyangwa se shaka uburyo ukemura ikibazo. Ibi rero gupima mu buryo buhoraho bifasha umworozi kumenya aho ikibazo kiri no kumenya mu by'ukuri niba agabura neza. Murimo murabyumva, kandi kugabura neza bigira n'isano nanone yo kuzagaruza ibyo watanze ku bworozi bwawe bujyanye n'imigaburire nk'uko tumaze kubivuga mu kanya. Ikindi nababwira bigufasha kumenya uko indwara yibasiye ifamu yawe. Mutese ibi ngibi byo bije gute? Muri kwa kwandika amakuru ajyanye n'ifamu yawe n'ingurube zawe, uretse bya biryo n'ibiki, ugomba no kugira ifishi y'ubuzima. Tuzabireba hari umunsi tuzagaruka by'umwihariko ku buryo bakora no buryo bakoresha ifishi y'ubuzima ku ngurube.
ugomba rero kwandika uburyo ingurube zagiye zirwara zirwaragurika n'imiti zahawe. Ndabaha urugero, ushobora kuvuga uti ku itariki 20 z'ukwezi kwa mbere ingurube iherena runaka yarwaye inzoka, hanyuma tuyivurisha imiti imeze gutya na gutya, dozi ingana na gutya na gutya, hanyuma ukabyandika ndetse yewe n'amafaranga yaguzwe ukayandika. Ibyo ngibyo rero bigufasha iki? Bigufasha kuba wagenzura hanyuma y'umwaka ukavuga uti ino ngurube, kubera ko hejuru twavuze ko igomba kwandikirwa aho yakomotse, aho yakomotse ubwoko n'iki, ukabuza igisekuru cyayo ukavuga uti ibyo ari byo byose ino ngurube irwaragurika gutya mu gihe izindi zitarwaragurika kandi ikabikomoka kuri iyi, ibyo ari byo byose iki cyororo gifite umuzi, ntuzongere kujya kugitaha amafaranga ugura icyororo kuri uwo mworozi, cyangwa se niba uzifite mu ifamu ukavuga uti izi ngiye kuzivana mu bworozi kubera ko zintwara amafaranga kubera kurwaragurika. Nako kamaro rero ko kugira ifishi y'ubuzima ku ngurube yawe, kandi buri ngurube igomba kugira ifishi yayo, niba ari imbyeyi igomba kugira ifishi yayo. Hanyuma muri kwa gucutsa, ugicutsa buri ngurube icutse uyikorera fishi yayo, ukazayikurikirana kuzageza igihe izava mu bworozi. Ni ukuvuga ngo buri ngurube igomba kugira ifishi yayo y'ubuzima n'ifishi yayo y'imikurire. Ibyo rwose ni ihame tugomba kubyumva kandi tukabikurikiza niba dushaka ko mu by'ukuri ubworozi bwacu buba ari ubworozi bugendeye ku murongo. Ikingiki cy'urutonde rw'imiti umuntu aba yarakoresheje nari namaze kukivuga mu kanya, ibyo byose rero nicyo bidufasha. Hanyuma rero tumaze kureba impamvu cyangwa se ibisubizo bya cya kibazo twibajije mu kanya, twibaza ngo ese kubera iki tworora, kubera iki tworora, kubera iki dusabwa nanone gufata amakuru ajyanye no gukusanya ibibera mu ifamu yacu. Ibisubizo rero nibitumaze kubona, ariko tukiri kuri ibi bisubizo reka nze mbahe urugero, ngiye kubaha urugero rw'incamake ijyanye n'ubworozi n'amakuru y'ubworozi mu ifamu. Aha ngaha turaza gufatira urugero ku ngurube y'inyagazi. Turafatira urugero ku ngurube y'inyagazi. Ingurube y'inyagazi rero murareba ino fishi uko imeze, ifishi ijyanye no kororoka kw'inyagazi. Mu by'ukuri iyo urimo gukurikirana ubworozi bwawe, nari maze kubabwira ko buri ngurube igomba kugira ifishi yayo yihariye. Ifishi y'inyagazi ubwo nicyo twita mu ndimi z'amahanga so itari gilt. Gilt ni ingurube y'inyagazi nyine itarabyaraho na rimwe, ariko aha ngaha turavuga inyagazi y'imbyeyi, ni ukuvuga imbyeyi yabyayeho. Mu gihe rero ugiye gukurikirana amakuru yayo ku myororokere yayo, hari ibintu ugomba gukurikiza. Icya mbere cyo sinzi niba mubasha kuhareba neza, ariko icya mbere ugomba gukurikiza ni ikijyanye n'umwirondoro wayo. Ubwo iyi ni ifishi, ikijyanye n'umwirondoro wayo. Umwirondoro wayo gute? Ugomba kwandika nimero y'iherena ry'iyo nyagazi ugiye kubangurira, cyangwa se imbyeyi yisubiyeyo bwa kabiri cyangwa bwa gatatu ukandika nimero y'iherena ryayo. Nk'uko buri wese agira amazina ye, niko n'ingurube bigomba kugira izina ryayo binyuze muri nimero. Hanyuma noneho ukandika n'umwirondoro w'imfizi iyibanguriye. Ibyo bigufasha kumenya izizayivukaho igisekuru cyayo. Nyuma yo kwandika umwirondoro w'imfizi, wandika n'ikigero cy'ubukure cy'iyo mfizi. Niba ifite amezi 7, niba ifite amezi 18, niba ifite imyaka 2, niba ifite imyaka 4, ibyo byose ugomba kubyandika muri iyo fishi kugira ngo uyuzurize imyirondoro yayo yuzuye. Ikindi ugomba gukurikizaho ni ubwoko. Ngira ngo hano turabyumva kimwe. Ubwoko. Iyo tuvuze ubwoko bw'icyororo, ubwoko bw'inyagazi, ese ni landrasi, ese ni rajuwayiti, ese ni imvange ya rajuwayiti landrasi, ese ni diroke, ese ni pietrin, ese ni imvange ya diroke na pietrin,
buri kintu cyose buri bwoko bwose urabwandika ukurikije ubwoko bw'iyo ngurube niba ugiye kubangurira Landrass urandika Landrass niba ugiye kubangurira Cambra urandika ubwoko Cambra ibyo bigufasha kumenya nanone ubwoko ufite mu ifamu yawe ikindi kintu ugomba gukurikizaho ni itariki ubanguriyeho itariki ubanguriyeho ni ingenzi kuko igufasha kubara iminsi ku buryo itazabyara igutunguye bwo niba hari ayandi makuru wenda watanga kuri iyo mfizi cyangwa se kuri iyo nyagazi nabyo ubyongeraho icyo ni igice cya mbere cy'ifishi ijyanye no kororoka kw'inyagazi cyangwa se ingurube ibyara aya makuru ashobora kuba wenda urugero uvuga uti n'ingurube yigeze kubyara irabiryamira cyangwa se inungurube igira amahane cyangwa se ikunda kubura amagurube ibintu nk'ibyo icyo ni icyambere ugomba kuzirikana nk'umworozi mu gihe urimo gutegura ifishi y'uko y'ubworozi mu bijyanye no kororoka bo ikindi rero kijyanye nanone nino kijyanye nino fishi y'ubworozi icyo nababwira nuko ugomba nanone kureba ibijyanye n'uburyo ya mfizi na yanyagazi mumbabarire uburyo yitaweho ariko nkuko hejo twabibonye iyo warangije kwandika imfizi n'umwirondoro wayo n'itariki wayibanguriyeho ugomba no kwandika itariki yabyariyeho nari maze kubabwira ngo kwandika itariki wabanguriyeho bigufasha kubara iminsi yayo igihe rero imaze kubyara wandika igihe yabyariye niba warayibanguriye ku itariki ya mbere y'ukwa mbere ugomba kubara amezi atatu n'ibyumweru bitatu n'iminsi itatu yabyara iyo tariki yabyariyeho ukayandika kuri ya fishi yayo ubwite hanyuma ugakurikizaho umubare w'izo yabyaye izavutse ari nzima ukazandika niba yageze ibyago ikagira izipfusha zivuka ukandika umubare w'izavutse zipfuye hanyuma ugashyira handi makuru urugero ushobora nko kuvuga uti ingurube nimero iyi n'iyi yabyaye ihagaze bijya bibaho ko ingurube ibyara ihagaze cyangwa ikabyara iryamye ibyo byose umworozi aba agomba kubyitegereza agashyiraho zino komantere ku buryo binabaye ngombwa kuyigurisha uyiguze agomba kuba azi ayo makuru cyangwa se zizikomokaho ukamubwira uti ariko nyina w'iyi ngiyi ujyanye yabyaraga ihagaze cyangwa se yabyaraga yiruka cyangwa se ibintu nk'ibyo uburyo wa mworozi uguzi wawe kuzamenya uko azitwara ikindi kintu utagomba kwibagirwa mu gukora ino fishi ni ibijyanye no kwandika amakuru ajyanye no gucutsa yabyaye ugomba kwandika byose nk'uko tumaze kwivuga ariko noneho nyuma y'igihe runaka hariho abacukiriza iminsi 45 hari abacukiriza ukwezi iminsi 30 hari abacukiriza amezi abiri biterwa nuko umuntu wese yita ku matungo ye ariko ugasanga igihe cyo gucutsa dupfuye kuzifata tuzivanye kuri nyina cyangwa se nyina tuzivanye mu zayo nta no gupima tugomba rero gupima igihe cyo gucutsa tugomba gupima buri ngurube icutse tukamenya ngo iyi ifite ibiri binibi iyi ifite ibiri binibi mwibuke ko nababwiye ko zikivuka ugomba kuzipima kugira ngo umenye ibiro buri imwe yavukanye kandi buri kwezi ukaba ugomba gupima kugira ngo umenye uko ziyongera mu biro ibi rero binagufasha iyo zicutse kugira ngo umenye uko zicutse zingana hanyuma bizanagufasha gukomeza ugenda uzikurikirana gupima rero ugicutsa ni ihame gupima ugicutsa ni ihame ikindi nanone nababwira ugomba kwandika umubare w'izicutse niba hari zapfuye hagati aho ngaho urabyandika ukwandika n'umubare w'izicutse hanyuma nanone ukazongeraho ukongeraho andi makuru twakwita kari rusange cyangwa se remarks ku bijyanye n'iyo ngurube ucukirije gira ngo ibyo ngibyo birumvikana reka tugaruke mu kanya mbabwira cyangwa se mbanyuriramo muri make incamake y'amakuru ku bworozi n'akamaro ni incamake isa ni ca muri make nyine ibyo twavuze mu kanya ndaje ndababwira uburyo buri mu mworozi yagombye kwita kuri ibi bintu naho mu kanya gato Thank you.
twagarutse ikaze nanone reka twongere dusubire mu kiganiro cyacu ndizera ko mwakomeje gukurikirana uko ibintu bigenda mu bworozi uko ugomba kubika amakuru n'akamaro kayo ariko mu ncamake rero reka mbanyuriremo ni iyihe mpamvu tugomba gutekereza ko tugomba kubika amakuru ibyo twabibonye ariko mu by'ukuri buriya amakuru abombatiye ibintu bitatu ibi bintu bitatu nshaka kubabwira ni ibi icya mbere cyo mu kubika amakuru bidufasha kubona ishusho y'ubukungu icya kabiri bidufasha gufata ibyemezo mu byo dukora decision making icya gatatu bidufasha kumenya ibiryo tugabura feeding ibyo bintu bitatu ni ingenzi mu bworozi bwacu wowe mworozi ubirimo wowe mworozi ubiteganya umenye ko akamaro ko kubika amakuru ko no gufata amakuru ku bworozi muri make kaba kagamije ibintu bitatu ishusho ku bukungu no kuvuga icyo bikugezaho ishusho igufasha gufata ibyemezo mu bworozi bwawe ukaba wavuga uti ibindi abona nta kigenda reka mbivemo cyangwa se ndabona ndimo gutanga byinshi ku bakozi kandi ingurube ari nkeya reka nongere umubare cyangwa se ukavuga uti ibyo ari byo byose nkeneye gufata amahugurwa y'ingenzi ku buryo bwo gufata neza amatungo nkeneye bikagufasha gufata icyemezo decision making gufata amakuru nanone ko no kuyabika ku bijyanye n'ubworozi bw'ingurube zawe bikagufasha kumenya uburyo ugabura ingano y'ibiryo ugabura karite yabyo ndetse n'icyo bigutwara reka rero mbanyuriremo guhera ku kambere ku bukungu akamaro ka mbere mu by'ubukungu bigufasha kumenya ibyo watanzeho nk'ikiguzi amafaranga wahaye ba veterineri bishyura amafaranga wahaye waguze imiti amafaranga wahaye abarinzi barinda famu ibyo byose nibijyanye nibyo watanze ku bworozi bwawe bikongera bikagufasha ku byo wacuruje kumenya ibikomoka ku ngurube inyama wacuruje zingana iki ifumbire yazo wacuruje ingani wagurishije ingani iki byinjije angahe murumva ishusho biguha ya mbere inshusho ya kabiri narimaze kubabwira ni ibijyanye no gufata icyemezo decision making ibijyanye no gufata icyemezo decision making ni ukuvuga ngo bigufasha kumenya production umusaruro ubivanamo ese umusaruro ingurube zawe ziguha ungana iki nibura ku mwaka nibura ushobora kuba ufite ijana wabyaje yego niba ari yego ni mu buhe buryo hari ibyana ugomba kumenya ibyana cyangwa se cyo bitango ni feeders zino ziba zigejeje ziri zigicuka murumva ziri hagati y'icyumweru iminsi irindwi gutyo iminsi irindwi kuzamuraho gato ukamenya nanone izicutse winners kuva ku mezi abiri kuzamura nibura kugeza ku mezi ane ese mu mwaka nacukije zingana iki izicyonga sacolas zingana iki imbyeyi mfite zingana iki bikaguha ishusho y'umusaruro noneho iyo umaze kubona iki cyiciro cy'umusaruro wo mu bworozi biguha nanone uburyo bwo gufata icyemezo ku bijyanye n'uko zicunga ariko cyane cyane kigaruka kuri ibi byiciro bine ibyana zicutse izicyonka ndetse na za nyina bigufasha kumenya ubuzima bwazo ese zirarwaragurika zarwaye kangahe inshuro zingahe indwara yagarutse ni iyihe ese ni inzoka ese ni wenda ni arthritis kubyimba ingingo ese ni ukuva imyuna ese ni ukubera iki bikaguha ishusho ku buzima bwazo ari naho haza nyine wa musaruro ese indwara yaje mu ifamu yarazishe narazikingiye se nazikingije iki ibyo byose bigaruka kuri bya bindi twabonye byo ku ifishi bigaruka mu ifishi y'ubuzima ariko by'umwihariko tuzashaka umunsi turebe ifishi y'ubuzima uko ibiteye n'ibiba biyigize n'impamvu nayo tugomba kuyigira n'ibyo tugomba kwandikamo impamvu ya gatatu umumaro wa gatatu ni uw'ibiryo kumenya uburyo ugabura biri ugutatu hari ukumenya uburyo bubiri bwa mbere hari ukumenya igaburo karite na kantite ariko hari icyo tutagomba kwibagirwa ikintu gifite uburemere hano ni ukumenya ibiciro by'ibiryo by'ingurube birahinduka ushobora gutangira ikiro ari 200 ariko mu gihe cy'amezi atatu ugasanga cyageze kuri 280 birumvikana igiciro cyazamutse
kandi kuba cyazamutse ntabwo bikuvana mu bworozi ahubwo biratuma ufata ingamba zo kumenya uburyo uzabyitwaramo ese ibiciro byazamutse gute byamanutse gute ese ibi biciro nubwo naguze ku biciro bihanitse zimaze kubirya zakuze gute uko ziyongera mu biro nibyo bya bindi navuze bya karite ese nubwo naguze mpenzwe nibura bya biryo biratanga umusaruro zigakura uko bikwiye ibyo ngibyo nabyo bigufasha kumenya uko witwara ndetse umundi mumaro wa gatatu ni ukumenya imigaburire n'akamaro kayo aha akangaka rero ngira ngo ushobora kumva gasa nako tumaze kuvuga nka karite ariko hari icyo bivuze kumenya imigaburire hariho abantu bagabura rimwe ku munsi abandi bakagabura kabiri ku munsi abandi bakaba bagabura ibiro bibiri bitewe n'ikigero cyangwa se age ingurube irimo hanyuma abandi bakabagabura bitatu biterwa n'akamaro kabyo no kuvuga ngo ukavuga uti ni ingabura ibiryo by'uruganda nkongeraho wenda nkaziha kariandra nk'imfasha funguro inyunganira funguro cyangwa se nkaziha imigozi nk'inyunganira funguro saa sita nimugoroba nkaziha ibiryo byo mu ruganda bizampa umusaruro umeze gutya ibyo byose rero tugomba kubitekerezaho imigaburire n'akamaro kayo wowe rero worora ugomba kuzirikana ibingibi ukamenya ko ari ingenzi mu bworozi kandi kubika amakuru mu by'ukuri ari byo biguha isura n'ishusho y'ibyo urimo buriya abantu ntabwo akenshi bari bakunda kubigarukaho rimwe na rimwe ubaza umuntu uti worora ute ukabaza umuntu uti watangiye ryari ugasanga nta nibuka itariki yatangiriyeho ariko mu by'ukuri ni ingenzi kuri buri wese kumenya amakuru ajyanye n'ubworozi ntiwororere kuri telefone ntiwororere kuri interinete ahubwo ukamenya ko ifamu ari iyawe n'amatungo ari ayawe kandi utangaho amafaranga muranyuzwe murumva ubutaha twazavuga kuki birashoboka ko waba ufite ikibazo birashoboka ko waba ufite n'igitekerezo birashoboka ko waba ufite n'icyifuzo jya hasi ahagenewe kwandikwa comments wandike utubwire ibibazo ubaza tuzabiheraho mu kiganiro cy'ubutaha ibyifuzo tuzabirebaho mu kiganiro cy'ubutaha yewe rwose niba nakeneye n'indi serivisi tuzaguhuza n'abashobora kugufasha biroroshye rero ukomeza kubana natwe ushobora gusharinga ino video ukayisangiza abandi borozi usanzwe uzi ushobora gukora uko ushoboye ukayiha n'abandi bifuza kwinjira muri ubu bworozi ukore like ndetse ukandi na subscribe unabwire n'abandi gusubscribinga kugira ngo ano makuru atazajya bacika buno bumenyi dusangira butazajya bubacika twebwe tuzahozaho ni byiza ko twunganirana muri ubu bworozi dukora kandi tukabukora twumva ko biduteye ishema ntabwo ari byiza gukora ikintu wumva kiguteye ipfunwe nta mworozi w'ingurube ugomba kugira ipfunwe ry'amatungo yorora ntitukorore ingurube kuko ziduha amafaranga tujye tunorora ingurube kubera ko twumva ko biturimo kandi bidufitiye akamaro. Ciao ciao. Murakoze. Ubutaha rero kwa gatanu tuzareba ibijyanye n'uburyo ibyororo bitandukanye. Ushize twavuze ku cyororo ariko tuzagaruka by'umwihariko ku moko y'ingurube twibanda cyane cyane kuziboneka mu Rwanda twibanda kuri Landrasi kwibanda kuri large white Duroc Cambra nayo ni nshyashya mu Rwanda ubu ngubu Pietrain n'izindi hanyuma amahitamo yawe azagufasha guhitamo mu by'ukuri ubifitiye umutima wumva unyuzwe mukomeze rero mubane natwe muri byose mukomeze mubane natwe musharinga ino video kandi mukora subscribe kugira ngo dukomeze kubane tubane twungurana ubumenyi murakoze cyane nakagaruka amahoro.